Alright kabisa, nongeye nizere ko mumeze neza cyane aho muri agiye atandukanye. Mwari mutistashi, mwari w'imikino mu rw'imisozi igihumbi, by'umwihariko i Rwamagana landing zone. Ahangaha bagiye kwita baparikira kabisa. Sorry, nahageze mbere, nawanyuzeho ngo nk'umuyaga, mpita nipanga. Dore ngaha hari abagiye kurangiriza nyine iyi tour ya mbere, étape ntekereza ko ari nayo étape ndende y'ibirometero 173.6 na metero 600, ariko by'umwihariko ubwo ngo ni ibirometero 174. Twakoze round of abizi mathématique. So hano imvura ni nyinshi cyane, ngira ngo murabona. Iyo mubona umuntu mushiki wacu, urabona ukuntu yapamiye ibintu by'ibikamera, ameze neza. Mushiki wacu, imeze bite? Ni safi. Suhuza, nsuhuza aka kazi kari indyango rye. Nuko igare turitangiye, igare turitangiye gutyo. Reka nze mbanze mbyereke abantu bo kuri Instagram, ubwo ngubwo abo kuri YouTube nabo mube mukomeza mugira kuri IG. Ngira ngo murabona mu by'ukuri uburyo cyane Rwamagana hagiye gusoza muri étape ya mbere. Mu by'ukuri ngira ngo murabona imvura ni nyinshi, abafana bagiye kugama, ariko ntabwo kugama imvura mu zuba cyangwa se mu mvura rwose, igare muzarikurikirana cyane pe. Mwari mutista, mwari mucyo sister wanjye, baba we, rebera puramiye kamera, ariko ati imvura nishaka igira iki. Iri ni igare ryatangiye. Tugendane rero, tugendane, tugenda tureba what is going on, tugere kuri landing line kabisa. Aya aya ahangaha wabona mpuye n'abarezi baba bari gutanga zacu, bagiye kunyuranamo mu kanya gukura n'ibiteretse ibyo mwe mubyihoreye, tuzaba tubigarukaho. So dore ngaho rero hagiye gusoreza n'ubundi étape ya mbere. Mu gice étape ndende, ama étape 8, tuzagenda kilometero 174. Rwose basubiza kuba bitanze aha ngaha kandi ibintu bimeze neza cyane kabisa, cyane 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 cyane. Ah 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 ah, ko mbona imvura ari nyinshi wa, ko mbona imvura ari nyinshi. So reka mbe nkafungiye aha ngaha, reka mbe nkafungiye aha ngaha. Imeze ite? Ko mwe mu ndabona mwugamye, ariko abandi bagiye kugama mu nce z'epfo. Imvura yabaye cyane. Iyi mvura kuri étape ya mbere, murabona igare rizarangira gute muri rusange? Twegera hano tungane n'abajene twanzanga. Imvura yo ni danger. Imvura urebye uburyo kikaze kuri étape ya mbere, abantu bari kunyagirwa, batari kwita kuba igare ritarahagera, urabona uyu mwaka igare rizaba rimeze gute muri rusange? Uyu mwaka bizaba ari danger, ariko nyine nanone ntabwo twabura kuza gushyigikira amagare nyine, kuko turayemera cyane. Nubwo imvura ariko bisaba kubwica, ariko birakunda, birakunda. Biraza gukunda. Birakunda. Bana kabisa rero. Ntabwo umuntu yabura kuyifata. Ntabwo yabura kuyifata. Bamwe bari kumbwira ati ngo murera ko tutajya kuyireba. Hey! So ahangaha rero niho étape, niho bagiye kwita basoza étape ya mbere. Abasore bari mu nzira, turabatanze, tubanje kuza nyine kureba uko atmosphere imeze kanya. So rero tisashe, mwari b'imikino mu nzu mu wundi igare, mu mvura, mu zuba, ntituzabatenguha mwafuramwe. Abatari gato nako bakubisemo bya bikote byabo kugira ngo bakavaringe rwose, bari kavaringa ubushyuhe. Eban, ibintu birakomeye cyane. Aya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 , hey, uru ni rwo rwego kwe. Ah.